Harya Yive yanze kugutera inda? Sha, reka tumushyire mu mutego ndebe ko aza kuwikuramo." Nuko uyu mukobwa Tony aramubwira ati: "Se twabigenza gute kugira ngo kuko umupango wanjye nifuza ucemo neza, uyu mutipe abashe kuntera inda, mubyarire umwana? Ni ukuri sha, ndamukunda mu buryo bukomeye, ariko iyo mubwiye ngo antere inda ntabwo aba abyumva. Ese ubu ni iki nakora? Ngira inama nk'umuntu w'inshuti ye, uko byagenda kose uzi intege nkeya ahantu azigirira n'igishobora kubimutera." Nuko uyu Gadi ati: "Rwose reka nkubwire Tony, ndagufasha, ndagufasha rwose. Yive agutera inda, areve mu bintu by'ubwana, agutera inda ubashe kugira gute, ubashe kuba wabona umwana nyine uturutse kuri Yive." Ati: "Ikintu ndi bugukorere rero, uze kungurira liqueur nziza hano, tugure na fanta. Hanyuma nitumara kugura fanta, ibyo bintu turaza kubyifashisha, hanyuma ubwo twicarane njye nawe tube dusangira tumutegereje. Namara kwinjira uhite umwereka ko nyine umwitayeho mu buryo bukomeye, umusukire agashoti, hanyuma uhite umubwira uti: 'Chéri, rwose mbabarira usomeho.' Uko byagenda kose, bitewe n'uko nzi ko agukunda nubwo yihagararaho kuba yagutera inda, ari bubyemere kandi ari buze kugasoma kubera ko uraba ubimusabye." Tony nuko ati: "Yewe," ati: "Mwana, tuzi ko ari byo sha." Ati: "Ni ukuri kose pe." Ati: "Uba watekereje kure." Nuko ye uyu nguyu Gadi ati: "Ntabwo nabura gutekereza kure." Ati: "Kuko buriya rega," ati, "akababaro kanjye mba nkumva nk'umuntu mukuru." Ati: "Gusa nuko Yive nyine wenda bazana ibintu by'ubwana, ariko akababaro kawe mba nkumva." Ati: "Okay." Ati: "Noneho sasa reka nguhe amafaranga, ugende ugure iyo liqueur, ugure n'iyo fanta, hanyuma ubizane hano, dutangire umupango wacu, tuwutangire, dutangire tube twinywera njye nawe. Hanyuma niyinjira agasanga tunywa, uko byagenda kose araza kugira gute, araza kudufasha kunywa, kandi ntabwo ari bunsuzugure, umuntu w'inshuti ye, umukunzi we." Murabona ku mashusho ko hano rwose Yive bari kumunywesha inzoga mu buryo budasanzwe, ngo aha nta yindi purpose bafite, ni ukugira ngo akunde atere inda Tony. Ese wowe urabyumva ute ubona iyi nkuru, cyangwa se wumva iyi nkuru yo My Heart Talking and Comment? Ni ikihe comment watera kuri ibi bintu? Mbibutse ko izi nkuru muzitegurirwa kandi mukazigezwaho nanjye James Legend wamamaye. Imana y'u Rwanda ihorane namwe.